Muraho neza, animator. Amakuru se? Aho ni ndahabona umeze neza. Urakomeye. Wowe se mugabo we, uri uwe? Ngende ndi karasitike. Yego se. Reka nkore. Kamba harya ngo iki bakita ngo iki? Deregiteri cyane materi. Ariko mwarasa. Deregiteri. Mu zuba. Jesus is Lord. Mwebwe. Injiji ni wowe. Nese ubu ntabwo ubona ko ufite uruda, umeze nk'umuntu udatekereza, ubu ko injiji ari wowe? Ariko narumiwe koko. Nagiye mu isoko noragura harya ngo batoragura amashashi ni mvura. Wowe. Se wa munyeshuri nakohereje ngo nafata yakugezeho, byagenze gute? Sha, wafata nawe nabonye. Ubwo se waramwohereje? Ntaramwohereje se. Wamwohereje se ko nawe nigeze mbona? Sinzi ahantu nese yagiye. Ndabizi se. Ko nta n'uwo nigeze mbona mu ishuri ryabo. Kari ushinzwe abanyeshuri na discipline zabo, ukaba utarabanyoherereje, ahubwo ndabizi. Hari abandi bameze nkawe. Mwari meze bite? Ni sawa. Uwo munyeshuri se bambwira ngo yaraje? Wapi, ni amaze iminsi rega, amaze igihe atazi uwo munyeshuri. Ariko hari undi nabonye yaba umeze nkawe, buriya ndaza kujya kumara, ariko nibajya break ubu n'ubona anyuze. Mugenzi we se? Mugenzi we. Mana yanjye, ikigo cye kiziye kirimo ibirara bingana bityo, ushinzwe iki wowe? Wabaje mwari musaze kuri kino kigo. Nose uruhare rwo Ikigo nimwatangiranye n'ikigo se? Nta ribi twatangiranye nacyo, ariko uwo mwana nawe. Ngo ujya kwikora amasomo yawe neza rero, ndaje ndebe uwo mwana muri Oya, nta class. ribi, oya, nta ribi. Urancitse, ariko ntacyo, aho tuzahora nzakubwira. Inda se iravuga? Itavuga. Cyangwa avuga umuntu ese wowe? Genda, genda. Harya ni akawunga bateka ngo nawe bajye baguha uko ndi inzara kwishe. Satani kwa jina. Animateri bigira ibanga runeze master, nta miyaga adaciramo byo, nawe urabizi, turi uwa babiri, ntacyo bitwaye, ndanagura byeri. Aba banyeshuri baba banatinze sha, sinzi nabi ibyabo, yakuntu baba baribuze kunukisha imbere ya animateri n'uriya mwarimu ruhara nk'ubu. Dore kimwe ngiki, ariko reka ndabona ari na kigenzi cya cya kintu cy'ikirara, arambwira aho yamushyize ariko. Sinzira icyo mbonye gusa, ubu byeri bwo nzira ubwo mbonye wamirya none, wenda ubutaha bwo nzisi mame umpe agacupa nkasome, ningera class ume ku igikome. Ariko sha, bite byawe ko mbona uri kuza uncaho? Muri moto kiri gute? Bigeze bantuza. Tubona wakubonye. Abanyeshuri b'iki gihe, uzi ko mwasanze we nawe kandi umeze nka cya kirara njya mbona ngo nava. Reka reka man, uriya ni mukuru wanjye, bro. Yumva ni mukuru wawe na sorry, hehe ko namutunze? Nguwo ari genyero wanjye. Turashize none. Ibereye amahudu wa kintu. Nawe ndabona uze kugenda n'uwo mubyeyi, ko ndi kumva mumaze kunanirana n'iki? Kimubyeyi se? Ibyo bintu uri kuvuga ntabwo ndi kubyumva. Mukuru wanjye iyo yibera animateri, ubundi nibyo kuba byiza. Uriya muntu njya kubona mbona nkabona. Anagamo haruru. Uzi genda winjire mu ishuri ufite bino bintu, uze kugaruka muvuye muri break, kandi nta munyeshuri wigamba umukandara. Turashize none. Ambara umukandara neza ujye mu ishuri, nimujya muri break uhite unsanga hari amoto. Nkomagura igiti ndekurira ishati. Animateri Karume kweli, ndagura byeri. Wewe kado, ngwino hano, ngwino hano wowe. Wowe ushaka akanya, ngwino, ngwino hano. Bityo njyewe nurabona ujya ujya kuvuga ngo ntawe ushaka akanya, none utangiye kunyigisha. Urasohoka, nsohokera mu ishuri. Barambese ubu iki ngiki kizagira. Ngwino hano, ngwino, garuka hano, garuka, garuka, banguka se ko kiza kimwe kirwaye amahoro. Fata iyo ngwa, fata iyo ngwa, genda, ugenda unyandikire mwa, ndebe nimba runayizi mwa mwa, ndebe nimba rubizi do yakuno do ubuzi iki kirabizi. Satani kwa jina. Replay! Ya replay! imikandara mu cyawakubyaye niwe ukuzi. Ibisego bisigayemo byicaye ngo mujye gukina sha. Ntabwo mubona ko isazaje. Animateri Karume kweli, animateri Ndagura byeri. Umbyutse untera stress stress, ugatuma ntamera fresh. Ucotora kenshi kenshi kenshi, ugatuma ntafata byinshi. Jema amahoro sinabigize ingeso z'agasuzuguro, ijijishe dukora utyo nujye mu Manika fresh kabisa man. Meze bite se? Sawa. Niriye ku isi ariko mwana. Oya Njye ni ibiki ariko kuba uri wanywa itabi muri iki kigo? Nese batakibatayemo mani bagahereza amahane. Ariko nakugira hari ibintu animateri aba ari kwikora. Animateri ibintu aba yigize tazi. Akamada. Ibintu byambaye hose. Amani abantu banyirukanye nubwo ariko ubu bimeze gutya. Kutakwirukana se ubundi isura yawe ibijyana abana. Niba se ko n'ibyango byanjye babijyana. Ubundi ntabwo waza muri iki kigo, ni gute batakwirukana? Semani uyu muntu igana mushyashya amahane ko abatagira amahane. Ni ukumwigisha uburyo. Byasha ubundi wowe peti, ubundi kazi iyo urazizi bwo kujya atagira square, ubundi yari yatanga 500 agomba gutanga n'ibiryo by'inkoko mani. Ubundi wiga square we. N'ababitari mutazi. Mbase mana wamugira inama y'iyo no mujama yo kuzana umubyeyi iguruka. Mani ubwo nyine ugomba kuzana umubyeyi. Imbaraga nabi ndaje. Hano uko ukomeza gutinda animateri nawe mbona ariko yongera. Natwe ka twisubirire muri karasi nta bibi mana natwe ka Yaraje ahubwo mwebwe mu karenge. Animateri we, ndumva naniwe, ntabwo ari rekana iryamire. Jesus is Lord. Karume kweli, animateri. Pepeti kuba nzanye gutya ubundi utanandabuye biba bimeze Iyo bite? noneho hahiye wa. Byagenze bite? Kurefe yarawe. Ryarize. Ngo ntabwo ashaka ko niga. Akazi. Ahubwo tubanze twitemo ndetse tumutaye ahubwo. Ufite ibiceri? Hari ibyo turikaraga tu. Usanga ndi kurya weekend saa 2 nzoga nanyweye simbizi nanjye shitaniyane naburiye mu nzira nazi sinzi aho natakaye icyaka kiraka na tono ndimo ndataka sinzira icyo mbonye gusa ububyeri bwo nzira ubwo mbonye wamirya none wenda ubutaha bwo nzisi mame umpa agacupa nkasome ningera kuri asume kwisi igikome. Ese abajama turajya etide? Niba ari ibyo animateri tumukwebe, bamwe barihisha bandi tumubeshye. Nguyu yaraje ahubwo mwebwe mu karenge. Animateri we, ndumva naniwe, ntabwo ari imitwe yerekana. Iyo usigaye aha ngaha. Animateri Karume kweli, animateri Ndagura byeri. Animateri Karume kweli. Bite byawe sha? Wane. Ngo izo ni inzoga gusa ahubwo shaka ko mbona utunani ugiye kwigira imbwa. Nese umubyeyi wawe ubundi ari he? Yes. None se ubwo ufite iki? Teviye. Ngo genda umuzane. Ngwino ngwino. Ndabizi nubwo nkora amafuti nakundi nabigeze akora umuti. Mfasha wineza abapeto nkomagura igiti ndekurira ishati. Nese ubu iyi niyo se uzanye? Wumvishe na rwa rwana. Nese muze we ari n'umwana we nize. Nta mwana nasi. Reba uteme. Namwe nk'umuryango. Sinzi ahubwo baba baramusembuje ngo arafu rero nawe ntabwo ari kugeza neza neza. Kandi na cyacyana ngo cyacyana ngo nafata. Igipeti cyanjye ni iki ngiki. Umuryango wanyu kubayeho gute ngo? Ahubwo uvuga ikibazo vuba vuba dutera. Ikibazo gihari uwo ni uyu mwana yananiranye aza yambaye imikandara n'ihene. Yambaye ibintu by'ibirinete n'ibigofero rwose, wagira ngo ni umuyobozi mu kigo. Icyo kigofero wambaye wagira ni icy'abashumuguri. Njye ndi umuyobozi. Umuyobozi nawe ni umunyeshuri. Ibwo uru ruzingo rwawe ntabwo rwumva none. Uzengo uzagira umwana uzabyara muzehe. Ntabwo ndi muzehe, muzehe nawe. Ntabwo ugira ibirori byanjye. Umwana wawe nawe nta burere, nta busezera umuyobozi. Telefone. Yo, ibisasu byaje. Umuntu ak'imbwa kashobotse noneho. Ahubwo hano ndi kubona n'akamashini kanze. Ok, naribe ndaje. Satani kwa jina.